Uyu ni Mufisto. Uyu ni Mufisto. So muri the best. Muri Standard Studio. DJ Ruti Production. Are you ready? Let's go. Narinzi kubikibanga, none sanzu tabikibanga, kuberi cyutabikibanga, ushigenda. Narinzi kubikibanga, none sanzu tabikibanga, kuberi cyutabikibanga, ushigenda. Narinzi kubikibanga, none sanzu tabikibanga, kuberi cyutabikibanga, ushigenda. Dore impamvu yabiteye, namubwiye ko nzamujyana kubera kutabikibanga, atangira kubitaranga, none iwabo baramutanze, bamwihereye rubanda, ushaka kumpemukira nishinga bafite iryo faranga nusha kubwawe urekeraho wowe ubwawe warankundaga kubwacu tukiri bato nta na kimwe ntaguhaga uribuka umpamagara kuri fone ngo nze kuri foko sinari nzi ko wambera gutyo sanzu tabikibanga kuberi cyutabikibanga ushigenda narinzi kubikibanga none sanzu tabikibanga kuberi cyutabikibanga ushigenda cyewe nawe tubyaranyabo usongere no kunyibazaho menye ibyawe ukubikora naho ibyanjye ubindekere kuko ibyanjye nzi uko mbikora ubwanjye simpuzagurika abakobwa ntimuri beza naragukunze wirangaraho gusa ntibazi ntiwabyitaho bagawifashe bikuvuyeho ushigenda Baby ndagukatiye ndagukugendere nta bantu bika gendere nta bantu Mufisto Mufisto yeah what's up man Haraburi kingu byemere ko mukunda Haraburi kingu byemere ko mushaka mukunda nkabikubwira ntubyumve bigenze ibyo byemere genda bisikunda Haraburi kingu